uyu munsi umukandida wa Green Party yiyamamarije he? Uyu munsi Dr. Frank Habineza yiyamamarije mu karere ka Nyamasheke ahazwi nko mu Kirambo mu murenge wa Kanjongo hano mu burengerazuba bw'igihugu nyine mu karere ka Nyamasheke. Hanyuma rero njye nkaba nahageze we yamaze kuva ku kibuga yiyamamarijeho, ariko naganiriye n'abaturage mu kanya kashize batubwira ko yahageze mu masaha ya saa tanu zishyira saa sita. Hanyuma yabizeje iki uyu munsi? Yayigarutse cyane ku bintu bijyanye no kunoza serivisi cyane cyane zijyanye no na za mituweli n'ibindi. Ariko kandi anabizeza umuhanda abaturage twaganiriraga mu kanya kashize batubwiye ko ngo yabijeje umuhanda uva Kanjongo ujya ahantu yitwa Irangiro. Irangiro ni umurenge uri haruguru gato, hari urugendo runini uva ku muhanda wa kaburimbo wa Karongi Rusizi, umurenge ukora ku ishyamba rya Nyungwe. Umuhanda ujya ubana mubi cyane mu bihe by'imvura. Hanyuma rero akaba yabijeje ko nibaramuka bamutoye ku itariki enye z'ukwezi kwa munani ashobora kubaka mu kwa cyenda ukaba wuzuye, ndetse n'ibindi bisanzwe akunda kugenda abwira aho ageze. Uyu munsi rero akaba yongeye kubigarukaho, yari kumwe n'urubyiruko asanzwe agendana narwo rugenda mu modoka zimuherekeza, bambaye n'imyenda iriho ibirango by'ishyaka rya Green Party. Ariko yasanze n'abandi bantu bari hagati ya 80% nabo biganjemo urubyiruko nk'uko abaturage bari hano bari kubitubwira. Yego, urakoze cyane. Murakoze cyane.